Shalom, shalom. Ndabasuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ubuntu n'amahoro bibane namwe aho muherereye hose. N'umugisha iteka ryose pe kubona uburyo bwo kongera kumurikirwa neza, tumenya mu buryo budashidikanywaho imiterere, imimerere y'Imana, ariyo miterere n'imimerere yacu, kuyibona tukibona, twarangiza tukabona icyerekezo gikwiriye cy'ubuzima. Ubuzima bugira igisobanuro cyuzuye bitewe n'uko twamaze kumumenya, kumenya Imana no kwimenya. Kwimenya ni iby'ingenzi cyane, hanyuma tukagira icyerekezo n'igisobanuro gishya cy'ubuzima. Uyu ni umugisha rero, kuko nta kindi tuba turi bukore uretse kugufasha gukura inyegamo ku maso yawe ngo ubone iyo budasubirwaho icyo icyagambiriwe n'Imana umuremyi wawe, ukundo rwahanze byose, isoko y'icyiza cyose, isoko y'intego n'impamvu yo kubaho kwawe kose, igihe yabishyiraga ku murongo cyangwa akabitegeka. Ese ni ibiki byo bintu? Wowe wabikoze ninde? Wowe se muri iyo nkuru uri hehe? Hanyuma icyo ukwiye kwitaho ni iki muri uyu munsi wa none? Inkuru y'ubutumwa bwiza ni iyo nkuru y'ibihe byose. Abakorinto ba kabiri igice cya gatanu umurongo wa 16, dukomeje kwitegereza muri uyu murongo, tubonamo ibintu byiza bitangaje kandi byiza pe byo kwitaho. Atubwira ngo nicyo gitumwere none tutazagira dutekereza dukurikije amasekuruza, akadusobanura ko impamvu tureba abantu dukurikije amasekuruza nuko na Kristo ariko tumubona. Ariko hano waravuga ngo nubwo ariko twatekerezaga Kristo, hanyuma atubwira ngo igituma dutekereza abantu gutyo nuko na Kristo ariko twamutekerezaga. Aravuga ngo ariko noneho ntitukimutekereza dutyo. Impamvu tutakimutekereza dutyo ni ukubera ko twaje gutahura neza uwo ari we. Ntabwo ari umuntu dukwiye kurebera mu masekuruza. Yohana yaravuze ngo uyu nguyu aranduta kuko yahozeho ntarabaho. Icyo gituma yatinyuka kuvuga ati sinafungura n'ubushumi bw'inkweto ze. Aburahamu yari yareretswe ngo abone umunsi wa Kristo Yesu ngo arishima cyane. Tekereza ko yawubonye kera. Nacyo gituma Yesu yavugaga ari kuganiriza abamubazaga, avuga ati Abraham atarabaho ndiho, niyani magambo njye nahozeho. Mose aravuga ngo ya azabagurusha undi mwana uzumeze nkanjye abari we muzumvira. Uwo nguwo aje yavuze ngo mwe kumvira njye ahubwo abari we mwumvira. Balamu yaramuhanuye aravuga ngo ndamureba ariko si ubu, ndamwitegereza nubwo atandiwe gupfa, abo ni inyenyeri izava mu ba Yakobo. Hanyuma icyo yabonye kera yabonaga nde? Yesu Kristo. Uyu yahozeho. So kumureba dukurikije amasekuruza ni icyago gikomeye cyane. Guhagurutsa Abrahamu, guhagurutsa Mose, guhagurutsa abahanuzi, abatambyi, abami bose, nta n'umwe udashushanya uwo nguwo. Kuza kwe kwari igisobanuro cy'ubuzima bushya, isi nshya n'umuntu mushya, kubera ko umuntu yagomba kubaho mu buzima bushya kuko isi igiye guhinduka, kuko umuremyi wayo yari ayikandagiyeho. Hanyuma uvanyeho n'isi n'ibihe bigahinduka, hanyuma n'umuntu agahinduka kubera ko umuremyi w'isuru n'isi yari yaje mu isi. Ntabwo rero yari yaje kubw'impamvu zoroheje, yari yaje kubw'impamvu zikomeye.
iyo yateraga intambwe yateraga intambwe akaza mu isi yari impamvu zikomeye zari zimuzanye zitasi zisi uko yari iri ahubwo zagombaga kuyiha icyerekezo gishyashya. Igitangaje ni uburyo bamaze kuvuka, nubwo yavutse mu ruhande rumwe bamwe bateza ko avutse mu buryo bw'abana, ariko siko byagenze ko tubona ko marayika w'Imana yabonekeye Mariya akamwira tuzasama inda ubyara umwana uzamwite Yesu kuko azakiza abantu b'ibyaha byabo. Uwo uwavuzwe n'abahanuzi igihe Nataniyeli yabwiraga Filipo yabwiraga Nataniyeli akamubwira ati dore uwavuzwe n'abahanuzi namubonye ngwino tugende mukwereke. Igihe mugenzi we arambwira ati ese hari icyiza cya Vinazareti, nuko baragenda bajya kureba Yesu. Uwavuzwe wahanuwe n'abahanuzi namubonye. Abahanuzi bari baramwanuye bose, ntabwo uyu Kristo Yesu ari we ari usanzwe. Kumubona dukurikije amasekuruza niko kaga ka mbere kabaye. Kumutekereza nk'umuyuda mu buryo bw'umubiri, kumutekereza nk'umuntu usanzwe, kutabona ubwiru bw'icyitwa Kristo ni ikibazo gikomeye cyane, kuko byateye imitekerereze yacu gukwama, kugona, rekambwe kumugara mu mirebere, kwa ariko twakomeje kureba n'abandi bantu. Kumbe Yesu yaraje guhindura uko tubona isi, uko tubona ubuzima, uko twibona, uko tumubona, ndetse uko twamwumvaga, ndetse n'uko tubona abandi. Isi n'ubuzima bitumereye uyu munsi uko bitumereye kubera ko twahushije uko dukwiye kubona Kristo Yesu neza. Ni udetermine uko tubona ubuzima, n'uko twibona, n'uko tubona abandi. Aha niho bihera, aravuga ngo ariko noneho ritukimutekereza dutyo. Boni Paulo avuga ngo nitukimutekereza gutyo, ariko si impamya ko n'abandi benshi bari baza kuri uru rwego rwa Paulo, kuko benshi bakimutekereza gutyo yo kuvuga bakurikije amasekuruza. Aho rero niho ruzingiye. None niyo nakwisumburaho nkaba ngiye kuvuga umurongo ukurikiraho. Paulo ari kuvuga ngo nitujya kuvuga umurongo ukurikiraho tugomba kuba twakoze shift, tube twimutse, twimuke tuve muri cya gihugu twari turimo, muri rwa rugo hahantu twari turi, tuze mu rundi rugo, urwo rugo rushya ngo abari rwo twinjiramo. Nubwo ariko twatekerezaga Kristo, ariko none tukimutekereza dutyo. Kuki dutekereza Kristo? Uko tumutekereza, ese niko dukwiye kumutekereza? Ya, dukwiye gutekereza Kristo Yesu tudakurikije amasekuruza, nyamara niho twakomeje kumutekereza. Ibyo rero bivuze ngo niba ariko tumutekereza muri iki gice murongo wa 16, nibishoboka ko twakumva umurongo ukurikira, ndetse biranagaya gusa kutumvishe n'uwabanjije. Nguko uko duhusha ibintu byose kandi abantu bakumva nta kibazo. Manumva bavuga ko nta kibazo utari umwizera, utari umukristo, ariko ntabwo wavuga ngo nta kibazo kandi uri umukristo. Ubwo byabivuga ngo ugiye kwihimbira Kristo wawe, ugiye kwiremera uko umubona, bigiye kuzakugiraho ingaruka zikomeye cyane, kuko handitse ubwo batari bazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bihangiye gukiranuka kwabo, bituma basuzugura kw'Imana. Ni ibintu byoroshye rero kwihangira gukiranuka kwawe, kwihangira ibyawe, kwiremera ibyawe, bya bintu ngo utazi ubwenge ashima ubwe, bigasoza aho kubona ubwenge nyabwo ngo washimye ubupfapfa bwawe ariko ukabwitiranya n'ubwenge. Umuntu wese yari mbere y'uko nza kuri umurongo uravuga rero, urabona kubera icyo avuga rero, nicyo gitumye rero none utazagira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza. Nubwo ariko twatekerezaga Kristo, ariko none tukimutekereza dutyo. Nanjye ndigushaka kuvuga, ntabwo wari wakira kwitekereza ukurikije amasekuruza, kuko ndi kugusobanurira umuntu icyo ari cyo. Kuko niba ukibona nk'uri ukurikije amasekuruza, uwo si umuntu, uwo si umuntu Imana iri kuvuga. Uri gutekereza si umuntu, ni ishusho ya muntu, ariko ntabwo ari umuntu nyawe. Umuntu nyawe ntabwo ari uko atekerezwa, si n'uko akwiye kubona. Uranyumvira neza? Uri kumva neza icyo uyu murongo uri kuvuga? Niba tugitekereza, tukitekereza dukurikije amasekuruza, then ntabwo turahura n'umuntu Imana yita umuntu. Umuntu si icyo ngicyo. Ibyo byo kuvuga ngo urumva ngo ni mwene runaka, kumoka kwa runaka, bigenda gutya, iwabo nibi, nawe nuko niza, yakoze ibi, my God. Ubwo rero umuntu tukaba turamurangije. Arabwa niba ari uko mutekereza umuntu mwarahabye. Izi Yesu yakoresheje iryo jambo mwarahabye, ngo ko mutamenye Imana n'imbaraga z'ijambo ryayo, mutamenye
mutamenye Imana n'imbaraga z'ijambo ryayo. You see? Nimwamenye ibyanditswe byera. Umuntu umutekereza ute? Uwiza ahantu hakomeye duhita tuvuga umuntu yiza hana na tuga tukumva twanamuramya igitangaza cy'umuntu umuntu nuko tumutekereza twareba umuntu wenda uva ahantu hadasobanutse wenda haciriritse nk'uko Yesu yavaga he i Nazareti Nataniyeli gatatu uvugisha kuri fili oya ari icyiza cyava i Nazareti hari umuntu muzima wahava koko kuri we umuntu nuturuka ibwami muzamureba n'uburyo hari ibintu byo kurutanwa ibwami royalties bana babatware ababakire turaba kugirirwa imbabazi niba ari uko tubona umuntu ni nayo mpamvu umuntu atazigera abaho ku mwuzuro w'icy'umuntu akwiye kuba cyo of course byonyine yitiranya yibarira ngo masekuruza yibarira mu mashuri yize yibarira aho yize noneho uwaba waregize ibyago wenda ntace hano cyangwa ngo acyari abigahita bisoza tuvuga tuti uwo ntacyo amaze come on who is man umuntu ninde oh my god reka nguhe nk'urugero igihe abigishwa banzwe barabanze cyane kuko bari batangiye kwigisha ibinyuranye n'ibyo abafarisayo bemeraga mu gitabo cy'ibyakozwe n'umwe abatwigisha ko ngo baje kubatega amatwi ngo barabumva baravuga batoye ibi ariko sibyo ibi sibyo rwose ngo kuko bumvishije ubwenge bafite baravuga ibi bintu ntabwo ari byo ko batije mu mashuri yacu kuko hari igihe nanone turata kutiga nk'aho ari intwari igira umuntu mwiza w'Imana ni umuntu w'Imana ko ntiyize so what urumva ibyo ari ibyo kurata ahubwo Imana ubu turi kuvuga uw'Imana yigishije kwiga ni ngombwa cyane ndetse cyane ariko ibyo ngibyo nanone ntibisobanura icyo umuntu ari cyo nta nubwo ari byo bikwiye kudefinisa uriwe ntabwo ari byo bikwiye guha igisobanuro ubuzima bwawe ngo bumvishije ubwenge bubavamo baravuga batoke ibi ni iki kuko icyabatangaje si ubuswa bwabavuyemo no icyabatangaje ni ubwenge bwavaga muri bo ngo baravuga ko batigishijwe urumva kuko habaga ha ama training center bafite uko batozaga abantu babo mu mashuri ya gifarisayo nagi nyine muri systeme y'imyigishirize yari hari icyo gihe nubwo itari imeze nk'iy'ubu ngubu ariko bifite kuko habaga habanditse abanditsi zumva barabikuyeho bandikaga inkuru bafatwaga nk'abahanga amatsinda y'abafarisayo yafatwaga nk'abahanga amatsinda y'abasadukayo mbega impuguke abajijutse birumva ibyo ni ibintu byahozeho ntago bije uyu munsi wa none gusa ikintu rero gitangaje ni uko icyo gihe batangajwe ngo n'ubwenge bubavamo urumva mu yandi magambo bari babatekereje bakurikije amasekuruza bumvishe ubwenge bubavamo baravuga batse aba ni babandi cyangwa you know barabatangaza cyane kubera iki byabavagamo bumvaga bidasanzwe bumva baravuga ngo bibuka ko babanye na Yesu kubera iki ko na Yesu hano yari yarabayobeye cyambere bashaka kumufata bakurikije amasekuruza bakabona ibinazi ibinavuga rimwe na rimwe bakavuga atari kuyu muntu ko atavuga nk'umuyuda mwene wacu ko abaye umusamariya ra rimwe na rimwe bakamwita ngo umunyabyaha ubundi ni umusamariya ubundi ngo yigereranyije ari controversial z'abantu bita controversial n'abantu batavuga rumwe n'ibiba bisanzwe biriho ngo babibone kimwe n'abandi so bakumva concepte zo kwaza n'ibintu kwavuga ibintu masinagogi kwa yavuga bafarisayo nawe bavugiragamo bakumva uko abavuga baravuga uyu ni bwoko cye so hari ibintu bumvanaga Yesu batari barigeze bumva hano baravuga bataba abantu turi kumva bavuga nkawe ngo bibuka ko babanye na Yesu you see ibyo ndikubwira ngo niba dutekereza abantu dukurikije amasekuruza ubizaho batize ibintu nk'ibyo we are mistaken turi kwibeshya cyane ku cy'umuntu ari cyo
nawe niba ariko wibona uri kwibeshya cyane kuri wowe. Shalom shalom. Uvutse bihe byasubiye tangira ryabyo ubikusanyiro by'inyoko muntu yose uhereye kuri kandi utunganye byose.